Magician. Nose muvandimwe, hari ikintu utari kubona? Byagenze gute se kandi, Mana yanjye? Twabuze umuvandimwe. Ninde se wapfuye? Ni Mugande. Inde? Mugande. Nka data rwose, wahise twataramye noneho, Mana yanjye. Nzi ko muzi ko ntabimenyeze cyane inkuru ndakamaze ngigeze kuri Sarovana ngo. Sarava! Sarava we! Muganda apfuye! Ese papa, ni gute bandika ibase mu magambo arambuye? I ba se. Ko nkubajije mu Cyongereza, nkubajije mu Kinyarwanda. Ngaho bivuge nawe noneho mu Cyongereza, ndakugurira bombo. Urayinguriye, papa? Yego. Uvugisha ukuri? Ku izina ry'Imana, chérie. Bathroom bayigure. Ngo guki? Bayigure. Subiramo twumva, ngo iki? Bathroom. Ese papa, watse kunsetsa? Eee, ugomba guseka, sibyo? Ngaho urumva ngiye ngikuza nkugurira bombo buri munsi, sibyo? Ndumva utangiye kumenya Icyongereza, sibyo? Mwarimu wanjye mwita mu cy'umugabo? Bamwita Teacher Sam. Teacher Sam, ni Umuganda? Yego, abigisha Ikigande. Ni uwa English. N'uwa English. Uzamubwire ngo urumva Mr English, uzamubwira ngo iki? Mr English. Ubona Mr ari kumpamagara. Allo, yego. Ngo iki? Muganda arapfuye? Ibyo Muganda arapfuye. Reka, Muganda ntabwo yapfa. Yapfushijwe n'iki? Reka, uri kumbeshya. N'iki? Ndabizi arabeshya. Oya, ngaho ngwino ujye kuhanyereka abantu bamuzitse. Ariko Saraba, kubera ikintu ndi kukubwira utari kubyemera. Igize ngo njye muya nabo bagiye kumushyingura. Muganda nyine. Ii! Uyu Muganda tuvuyemo n'izina ry'Imana. Ndi hano ku marimba. We, nibyo, ntabwo ndi kukubeshya nyine. Ii! Ii! Ihangane kandi nkuyobore hano tugiye. Ii! Ngayitegura, reka nkugereho. Muganda yapfuye. Ngo Muganda arapfuye, ariko ntabwo yapfa. Muganda arakomeye, Muganda ni icyuma, ntabwo yapfa. Yapfa ajya heza? Ntabwo Ni bishoboka. bande se baba bamwishe? Oya, ni ukubeshya miti, turamuyobewe wowe, turabeshya, ntabwo Muganda yapfuye rwose. Chérie, ki inkuru imuze ku mutima. Ah, reka, Mitsutsu arabeshya. Not like that. Muganda aragiye we. Mugande? Mama y'Imana, rakambura nyiraseze n'izina ry'Imana. Baba we, Mugande! Muganda aragiye we. Itwaye mubwire, reba baba we, ntubye ngo Muganda arapfuye. Izina ry'Imana, Saraba, ayiwe, Saraba we. Ceceka mubwire, ceceka, banza umbwire. Mugande wa muturanyi wacu? Ukuri kw'Imana. Kibabwiye ko yari imfubyi, umwuka abyaramo mwana we, yazize iki? Azi ibindi biti bihaye ko bari gupfa cyane cyane. Ntabwo mbizi, abantu bari gupfa buri kanya, buri kanya, buri kanya, buri kanya, buri kanya. Waba ufite amakuru zicwa n'iki? Iyo Mugande ejo ntitwakiri kumwe, ari muzima, dusangira agacupa, ariko sinzi nanjye ukuntu byamugendekeye. Hari igisebe yari afite se ba? Bigaragara ko umuntu arimo arabyuka, akabyuka agasanga yagututse. Nta n'inkovu? Ukuri kw'Imana. Ibibazo ibyo bintu n'izina ry'Imana ibawe. Ceceka mubwire, banza wumva, wumva wakikora icyo, banza wumva, ariko ujye umenya ko uri umuntu w'umugabo. Gusa ntabwo ureba kiriya wowe uri imbere y'umwana wanjye, wowe na n'isoni. Ntabwo umwana ntabwo ari kure, wowe uri kure. Ceceka, ceceka, ceceka. Mva nkubwire rero igitekerezo. Igitekerezo kimeze? Waba ubizi ko Mugande kuba apfuye tugize Imana? Yaba we, mbega amafaranga yazanye! Iguzi. Umva nkubwire. Imana. Umva nkubwire, chérie, ceceka gato, twari turangiza inama y'abantu bakuru, sibyo? Mugande aradufashije, urumva? Urupfu rwa Mugande niho tugiye gukira. Mutse rero. Umva nkubwire. Nibyo. Gute nkwemerera wowe? Urabona Mugande? Nta muryango. Nta muryango agira. Mugande ni imfubyi. Ugiye kuba murumuna Mugande, ugiye kuba mukuru wa Mugande. Urumva? Ubu guhera uyu munsi Keriya nagakira umwana wanjye. Keriya agiye kuba umwana wa Mugande. Tugiye kumushinja n'umwana wanjye agomba gukora ku mutungo wa Mugande. Nibyo. Sheri, mubwire rero. Guhera iyi saha uyu munota ntabwo ndi papa wawe. Mugande ni papa wawe. Niko bimeze. Uyu ni murumuna wanjye, njye ni mukuru wa Mugande. Urumva? Wowe uri umwana wa Mugande. Uzajya umpamagara anko, namwe tumwamagare anko. Sibyo? Reka papa sinakwihakana. Narababwiye mwebwe. Ngaho nyumvira. Ako kubera iki? Dushaka undi mwana rero. Mufite abana batuzuye ariko ni ukubera iki? Aho urumva nk'uyu mwana wawe ukuntu agiye kutubuza umugati. Urambitekerejeho. Urashaka kwiga ku kigo cyiza? Igo ugashaka ko papa azagutwara mu modoka. Na anko Mitsutsu akagufata mu modoka, sibyo? Ngaho ugiye kunyita anko. Mugande ntitujye ko abantu bamuzitse. Barakingura. Ntabwo barakingura. Ntabwo barakingura. Okay, nitugerayo utangiye kurira uvuga ati papa arapfuye, sibyo? Uri kumva? Niwe benshi ukamamagara papa wawe. No, nituza kwirimbi. Ungana arayita papa wawe. Sibyo? Numumagara akunda kugura bombo. Wowe reka nkubwire. Ubu ufite plan B. Sawa, tugende turi bamuzika. Tugende. Kere wena none tugira kwirimbi urire. Urire cyane. Urire cyane uri kumva kubuze. Nabazane turebe. Keriya nadukorera umuti. Kera agenda muze. Atikurira. Keri ngahurira. Rira sibyo? Rira. Ngahurira rira. Oya rira cyane. Siguro wewe yari umwana wa Mugande. Yari umwana wa Mugande. Mugande ni umwana mutoya. Uyu mwana yanaga wanjye wallahi. Ni wa Mugande. Ubwo nanjye ndabona kwiri. Uyu mwana yari wa Mugande. Uyu mwana yari wa Mugande. Je nibikora neza. Nyemerera amafaranga. Yemera gukubita amafaranga 500. 500 ariko turagabana na kino kibazo cya Mugande. Rekera kurira. Ni kino kibazo cya Mugande na kitakigabana. Tugende. Turakigabana humura tugende. Yihuta bataramuze. Ewe. Nshuti bavandimwe mwakoze kudutabara muri ibi bihe by'akababaro turimo, ni iby'agaciro kenshi kuba mwaje kwifatanya natwe. So rero ndakeka tugiye nyuma y'aha tugiye kwerekeza mu rugo kwa Mugande. Iri umwana wa Mugande. Noneho mbere yuko tugenda hano hari umuvandimwe wacu washakaga kugira ikintu atubwira, reka tumuhe ijambo agira ikintu atubwira. Mugande yari umuntu mwiza mu by'ukuri, twese turamuzi imyitwarire yiwe. Bana we Mugande ntabwo yabingura mu kabyara. Ihangane rwose, ihangane, tuzasigara tukurinze kandi tuzaguma ku jambo, tuzakubera papa, sibyo? Nukuri kw'Imana mbega tuzakubera hanze. Njye na Mitsutsu ebana tugiye kuba papa wawe, wihangane rwose ukomere mwana wanjye. Mugande Imana ikwakire mu bawe. Okay. Ibyo ngibyo rero tugiye kubikomeza kwa Mugande nk'uko umuyobozi w'umuryango yarabivuze. Nukuri twebwe duturuka kure, niyo mpamvu twatinze ngo twari dusanze musoje, ariko nk'uko umugore w'umuryango yabivuze dufite ibintu byinshi byo kuvuga kuri Mugande. Uyu mwana agomba kuba afite ababyeyi rwose, kandi namwe mukadufasha ko tuzamubera umwana, tuzamubera papa mwiza. Muzatube hafi rwose pe, muzatube hafi. Tujye mu rugo natwe. Tujye mu rugo noneho. Dukomeze. Agatekerezo igize byaba byiza tugezeyo mbere tukagabana ibintu byo mu nzu nk'intebe n'imeza n'amasafuriya kuri kubaka amasafuriya kugira ngo yajyane yose. Oya ngiye turagabana pasupasu kandi umwana turamubarira kuko twamugize umwana wa Mugande. Ibibanza turabibara twenyine. Noneho reka nkwerekere, reka twebwe, reka twihute tubasangeyo, basange ibintu twabiteguye, ubone ko ibintu tubifitemo uruhare, ubone ko ibintu tubifitemo uruhare. Ihute. Ariko bari ababingo ko bari kwihuta cyane ra. Ariko numvise uriya mwana ngo ni uwuriya muvandimwe wapfuye. Ihute tugabane vuba vuba itari yabo bazi twagiye. Bizamura ibyo bintu vuba vuba gicucu. Bizamura vuba vuba. Kandi ibintu byose urashaka. Nawe urashaka kunangaye, ngo ugabane ibintu bifate wenyine. Turagana paso paso. Urashaka gufata ibintu wenyine, njye tugende mbwira ufungure vuba. Shaka cya kintu vuba. Wina ari kuri byo. Ibase ni yanjye mutangira rero guhangana. Bavyumve neza, uri kunyumva? Ibintu biri hanze turabigabana nyuma. Ayo majerekani yose turagabana nyuma. Uri kunyumva? Ibintu tujye kwa tukabona ibyo mu nzu nibirangiye tukabona ibyo hanze. Tubigabane vuba batara. Ninde ikintu cy'ubufuri yandi mugande nawe harigaze turangiye. Kabisa. Ariko Mitsu. Azero usigaye wiba muri karitsiye. Oya. Ngufuri kubita rimwe gusa. One shot. One bullet. Sheri none wowe agaranga gucuke. Urumva? Hari mukaje umuntu ututuragura sibyo? Ututubwira. Hagarara hariya. Ututubwira. Sorry ibintu. Ntabwo tubona akanjye. Ibyo urajya hepfo ni iby'urugo. Ntacyo ubwo nanjye akabida ni akanjye. Sawa twagiye. Kimwe kuri kimwe. Umuganda nyine numva ngaza bafite n'amafaranga. Wowe nta kibazo ibi bishyire ku ruhande rwanjye ni ibyanjye. Ibi ni ibyawe. Wowe nta mwana ufite n'umugore ufite. Ibi ni ibyawe. Oya ibi ni ibyanjye. Ibyanjye birajya he? Ibyanjye ntibirajya. Ibyanjye bijyana hepfo. Ubwo fata akabido rero. Gutya. Ubwo nari. Akira amasafuriya. Urumva? Amasafuriya ni ayanjye. Ibitunguru ni ibyanjye. Si ibyo ibitunguru bishyira hariya. Turaga ni bitatu. Bitatu bishyira hariya. Wewe wacunze abantu ariko ntabwo uri kumva ibyo nkubwira, cunga abantu. Ashyira wowe fata iteremusi, wowe uri umuntu umwe nyine turi abantu. Yego. Oya aka ni akanjye. Aka ni akanjye. Okay ntari. Gira vuba. Dana muganda ibyo ntiwigire. Nta kibazo humura, muganda nta kibazo araje kandi cyane. Umunyu ni uwawe, rukotori ni yanjye. Keri, amavuta. Akira fata amavuta ariko mu mupira. Turatahana. Oya itonde. Fata ubuto wowe. Itonde. Uretse bukare baretse ntabwo nakwemeza abana. Itonde. Reka nkuremo. Murekure nyine. Murekure. Nanjye itonde. Nanjye ndafata yangaye. Gabanya make. Ongera ugabanye. Ntudakaze, ongera ugabanye ko amavuta. Fata ubuto, wafashe ubuto. Uzaye wisiga ubuto. Urahagarara mugabo. Bebe cunga, hagarara ucunga, gukomeza. Iyo umuntu uza kandi urumva. Mufashe gucunga ariko nawe wakikoryo. Reba nawe ubu nawe ufite ikibazo. Zana. We nawe wafashe n'amavuta. Nta kibazo. Amagi si yashize, ngo sava. Nta magi arimo ariko wakikoryo. Amagi yarari. Zana ibindi. Akira rero ahangaha nagushaka kuzana ibintu muri urumva isabune ni yanjye, icyogesho ni cyawe, cyangwa uteme icyogesho ufata isabune. Ndafata fata ikintu kimwe. Ibyo kiravuba vuba. Ariko uzi ko ibyo bizi. Ndabizi ibyanjye nabishyize ku ruhande. Kiriya sheri uze kunyibutsa si. Funga. Taki kufungwa. Dirige hano, hano. Icha. Ingufuri ile mitsu. Ingufuri nyine. Sari ingufuri kiguri. Nyagira umuntu uje amanga akadutwara ibintu urambona. Ngwino vuba. Dore ngiye hano, ngwino. Ongera ufunge tekinike funga. Funga kandi. Mbona baje. Turebe noneho bariya bantu bakire tubereke aho bicaye. Nanjye umuntu wicara mu nzu sibyo? Icara muvandi, icara. Haguruka muvandi. Ihangane. Ihangane. Mwakoze kuba mwongeye kugera hano kuza kudutabara muri iki gikorwa cyo guherekeza no gusezera nyakwigendera Mugande watuvuyemo. Hanyuma ikigiye gukurikiraho dufite amakuru ko ashobora kuba afite n'umwana, bagiye kutwereka umwana tumenye ngo amakuru y'uwo mwana ameze ate, agiye gusigara hehe, ese hari abavandimwe bari bugire busigarane uwo mwana, bimeze bite? Noneho ndumva naha ijambo umuvandimwe uri hariya uzi neza Mugande, bashobora kuba bafite n'icyo bapfana ahari, noneho akaba yaduha amakuru y'uwo muryango uko bimeze. Murakoze kumpa ijambo. Mugande rero ni inshuti yanjye cyane cyane, kandi gusa icyo nababwira mwese muteraniye hano, Mugande nta mwana afite. Ndumvaga arankora kuri papa sa uzantunga wa gicucu. Icara hano. Uva nkubwire wa mugabo, Mugande amanye ibyumweru bibiri, twatumaranye imyaka 12. Imyaka 12, 15, 15. Ubu ngubu waje ukareba amano y'umwana. Ubu urashaka tujye dutabura Mugande ahantu ari, turebe amano ye. Waje ukareba umutwe, urebe umusatsi, urebe urwagashyi, urebe agasenda babonye. Byose ni ibya Mugande. Nimba ashaka kujya impaka, oya, twe turi abagabo. Ijambo ni ijambo, ndabeshyera. Nimba ushaka kujya impaka utubye twe tumukurane twamugire. Ibi ni ukukinyagura, ni ukukinyagura. Tumukureyo, tuze tumupimire aha ngaha. Sigoryi. Muyobozi, muyobozi. Muganda tumaranye imyaka 15. Mugande twarabanye mu gipangu. Mugande dusangira sha. Tukaratanira mu banyonzi. Mugande twakoranye ibintu byinshi. Ese ubundi urarinda uvuga gutyo urashaka uyu mwana? Tuza muvandi, ihangane rwose, ihangane. Kuri ubu kuri nyine y'imbwa gukina ku mubyimba wawe. Sha uratubabaje kabisa. Uratubabaje. N'agahinda kenshi. Ndetse nakubwiye iki? Nakubwiye ko icyango ari icyanjye, isabune ari iyawe. Mereza hano. Urashaka twiteze abantu? Mereza hano wakigoryi we. Niki? Ndagukubitira hano. Mereza hano. Ngira ngo twumvikane. Kandi we narakuboye buri munsi wica amategeko. Gute nica amategeko gute? Twabivuganye aha ngaha. Twabivuganye. Nakubwiye ngo iki? Twavuganye ko isabune ari yanjye icyangwe ari icyawe. None se kuki bisohokanye? Nyine nabisohokanye mu buryo bwo kugira ngo wenda, ariko nta muntu wanabimenyereza. Ikibazo washaka kubitwara wabishyize mu mufuka. Ngiye ko nabashyize mu mufuka. Oya nahinduye sha, nanjye imisabune. Icyangwa se nanjye nagaca umufuka nanjye. Abantu bari twabigabanye bari hari. Ntabwo none gushaka kugutuka mana batahari. Mereza hano sabuni. Oya nama. Ushaka kundya. Ushaka kundya. Bazizamuri kuri mufuka. Nyine ngiyi. Mereza hano. Mereza hano wakigoryi. Kandi ndagukubita. Oya none akatubama. Akatuhamagaye turabona uri busabe none. Turabona uri busabe ni nawe waza. Urumva ushaka kunseka. Wowe wazanye nyine umushinga se. Reka nyine tubigabane neza rero, reka tubigabane neza. Wallahi ndabara gatatu nutanga isabune ndagukubitira aha ngaha. Nanjye reka nkubwire nahamagara umuyobozi, hari abantu bose bari hariya. Baraza badushyize bari n'ibintu twagabanya. Mereza isabune hano. Mereza isabune wakigoryi. Bahamagare. Bahamagare. Cyangwa urumva ufite ubwoba nanjye? Ninde uri busabe? Okay. Mati ngiye gusubira mu nzu. Ndapima buri kimwe cyose nisanga ikintu kimwe ukuyemo. Wallahi urataha icyango cyose. Nta kintu ngeze nkora mu cekinga none. Urataha icyango cyose. Nyine cekinga none ureba. Cekinga. Injira hano utagira ikintu ujyana. Ntabwo nigeze ngaho nta kintu ujyana. Nta kintu ujyana. Mama naho ngaho turaje. Urumva nyine mukomeze mutwihanganire. Turi gukomeza tureba mu buryo dukoramo bino bintu. Urabona uyu mwana asigaranye agahinda gakomeye. Natwe abavandimwe turi gukomeza gukemura. Wa munyu urimo ngo uyu munyu se reka nkore iki hantu? Icyaho tugende kubundi ubusa. Ibintu byose wabitsindiye kandi n'isoni. Kiriya. Kiriya chérie. Kiriya. Uracyari muzima ntabwo wapfuye. Humura humura ntabwo ari njyewe. Ni wa mwana two mugande twitiranwa abaganga humura. Ubwo ni iwanjye yafunguye. Cyumba tugenda. Umva gira nawe uzane ibyawe vuba vuba tugende. Mitsutsu! Ntiwambwiye ngo Mugande yapfuye? Yari n'umunyabyaha ntazagaruka uzaba ureba. Yize ngo hari umusirikare ugipfa. Vugana na Mugande nicyo gihe.